ibintu byose abantu babihinduye politiki urakina politiki ku buzima bw'abantu bw'igihugu gute babi byabaye politiki no hanze hanze ibingiri bavuga ngo political space mu Rwanda niho hantu haba political space kurusha ahanda hariho hose space duhana n'abagenosideri waha space umugenosideri warangiza space abantu bababaza yindi ni iyi sibye gushinyagura gusa democracy human rights freedoms wahajwe ngo tugiye gupima ngo bene meja ya political space hari ejo bwo nasomaga mu binyamakuru niba ari hari red party blue party green party igihe nkabaza ngo ariko hari miki what is it actually ejo bwo nabwiye aba ministers nabwo ariko maze iminsi nsoma ngo mwabujije abantu kwiyandikisha gukora politiki murababuriza iki ariko nibagerageza kugira uwo bahutaza ntabwo bazamenya icyo bakubise naba ububiti izo nterahamwe bagomba kuba bumva barabavugiye bagashyugumbwa na n'ibi bigarasha bindi bikorana nabo bakumva ko babonye noneho ngo icyaha cyahindutse politiki za they never know what has hit them. Yango wanje mvukamo hari ibintu namenye vuba hanje nza kubaza n'abantu ariko kuki mutigeze mubimbwira mbaza n'umuryango wawe kuki mutigeze mubimbwira umuryango wacu tuvuka turi batandatu nge nige umuhererezi uwa kabiri muri twe ejo bundi nibwo nabimenye muri 77 za 73 na 2 aho n'iki abinaho yakiba mu Rwanda mu ishuri yigagamo ishuri ngo ry'ababirigi hari yahuye za Butare bajyaga bagira igihe buri cyumweru cyo kumushyira ku parade bakabwira ishuri ngo ariko ngo harya ngo hano abatutu ni bande abatutsi ni bande abandi ntabwo hari ariko no muri abo bera hari abajyaga ku ruhande rumwe nabo bakavuga ko hari bamwe muri abo ngaho noneho bagahamagara uwo mushiki wanjye bakamuhagarika aho ngaho ngo muze umututsi kwaza abandi ngo nimuze bagatora umurongo ngo nimuze mumva uko bameze ngo izuru ngo mwizuru rye ngo nta gufwa ribamo ngo no umukobwa agahaguruka akajya aho bakaza bakuru gutyo n'ejo akaba azi ko ari uko bazamugira n'ejo bundi buri wese bakagira tani zo kunasubiramo n'uwafashe y'umutuzi ejo akaza kugaruka kureba niba ryahindutse yaba ikintu ubwo icyo ni igihugu ubwo murabivuga ni igihugu aha niho twakorera hajya gutwaragura abana abagore bari aho harimo bakiriho n'ubu ngubu hari uwo nasanze nyirango mu 2004 twagiye murambi na kane nyirango mu bintu bya genocide hari umwana w'umusore wahagurutse atubwira ko twamutoraguye mu masigure afite nyirango imyaka 7 amaze gukura amaze
ndamubaza nti se ubahute kubahute sinamubazaga ibindi namubazaga mu mutwe we ukuntu ubwo kandi amaze atubwira ko abantu bamwiciye umuryango we nabo bagerageje kumwica icyo gihe tujya kumutoragura mu Masgrave atubwira ati aba bantu ejo bundi mwarabarekuye ubwo urumva kumbwira mwarabarekuye ntubwira ngo nawe ufite icyaha icyaha cyo kurekura aba bantu rwose ndavuga ndacyemera ndavuga nti icyo cyaha ndagifite ariko ukimbabarireho kuko ntabwo ari icyaha cyo kugira nabi ni icyaha kijyanye no gukora ibidashoboka so mubajije ntise ntubahute ntiwumva mubaze nti buracya bukiro ubahute umwana arandeba ngo kubaho ngo mbaho ngo rega ngo tubaho kubera ko tubwira ngo tubeho umwana niko yanshubije ngo buri munsi kandi uratubwira ngo tubeho kubitubwira tubaho niba uyu mwana rero afite umutima nk'uyu wo kubaho wo kurenga ibi kumwica kuko yarapfuye kurenga uko yapfuye uko yarangiza akambwira ati turubaho kuko tugura ngo tubeho ndetse no kuvuga ngo tunabana n'aba ngaba batwishe ejo bundi warekuye nicyo yambwiraga murambi hariya niba icyo gishoboka niba uyu mwana ashobora kubaho akababarira aba bamwishe ninde mu Rwanda hano utatinyuka ngo ahagarare avuga ati twakoze ishyano rwose mutubabarire kubera iki batabikora niba twarabwiye abana bamariwe imiryango bafite imbunda twabwira tuti ntimwihorere ntimwice abantu abantu barabica ariko mubyirinde bakabyemera bakabyemera erega iyo batabyemera ubu ngubu tuba tuvuga indi nkuru ibyo byamuse yavugaga harimo bamwe bageraga batya nyine ukanamwumva tukabafata tukabafunga ariko habaga ari nka rimwe ku ijana byarenze hari noneho n'ababikoraga abanyiza bakiyica hari uwavugaga ati mwatubujije kwica ariko aba bantu batwiciye ntabwo ari abo kureka gusa ngo bagende gutya kubera ko ndi bumwice mukajya kumfunga cyangwa mukajya kugera gute bakagenda akamwica yarangiza akiraso ibintu biremereye kubwira abantu uti musigeho mutagira icyo mukora ndetse babikoze ukabahana bageraho bakabyemera ariko barangiza abandi kuki abandi batatinyuka bavuga bati nk'ibi ngibi mwakoreye hano abantu bamwe batinyutse bakavuga kuki kuki ikirimo kiremereye kirusha icyo ni iki ibyo ngibyo ubwabyo kuki bitabigukoresha mbese ahubwo ariko ubu icyaje kuba ibintu byose abantu babihinduye politiki nabyo barabishakamo politiki ati yewe baravuga ko abahutu bishe ngomba kubavugira ntabwo najya hariya cyangwa ngo nishyire hanze mvuge ko dusaba imbabazi abishe abantu bishe mu izina ryanjye ntabwo nabikora kubera ko mbikoze se nzumvikana nte nyine muri iyo constituency muri iyo politiki
urakina politiki ku buzima bw'abantu bw'igihugu gute babi byabaye politiki no hanze hanze ibingibi bavuga ngo political space mu Rwanda niho hantu haba political space kurusha ahanda hariho hose oya ntabwo mfa kubivuga gusa ndababwira impamvu u Rwanda rubana n'abarwishi tolerating those who murdered 1 million people is tolerance you can never get anywhere in this world. Space, duha na genocidere. Waha space umugenocidere waranyiza space abantu bababaza yindi ni iyi. Sibyo gushinyagura gusa. Democracy, human rights, freedoms. Ibyo bakoresha methods bakoresha na standards bakoresha ntabwo zakwa applying hano mu Rwanda usibye gushinyagura kandi nabwo washatse kubikoresha ahubwo twarengeje igipimo means space na abagenosideri babonamo babona bakisangamo what space is bigger than that. This political space that accommodates murderers, genociders, space yiruta ni iyi ni ya hehe muzi mubimbwira oh bararangiza rero ngo wahajwe ngo tugiye gupima ngo when a measure ya political space hari ejo nasomaga mu binyamakuru hari red party, blue party, green party. Jewe nkabaza ngo ariko hari miki what is it actually ejo nabwiye aba ministers nabwo ariko maze iminsi nsoma ngo mwabujije abantu kwiyandikisha gukora politiki murababuriza iki mwebwe ntisi niba hari ukubabuza muriho muraha abantu agaciro batari banafite why don't you let these fellows run around as they want. Ariko nibagerageza kugira uwo bahutaza ntabwo bazamenya icyo bakubise if it is freedom of running around doing nothing, that's your business. You can run around and do nothing. Because claim anything you want. Abajya kubabuza kuko nanjye sinumva icyo bababuriza. Bending up, ngo banze ku niba ari kubandika, niba ari kubandikisha, niba ari cyo, I don't know. Why do you... ariko mu Rwanda handitswe bangahe toto hari ama political parties zingahe 10 well 10 are not enough by their standards but you can have 20 you can have split them ariko what 10 byaba 20 my question is niki dukorera u Rwanda niki dukorera aya mateka yacu mabi atagira uko umuntu yayasobanura ariko niba ushaka kugira ngo haruza ushaka kongera guhutaza rubyiruko muri hano
rwose mujye mushyire ibirenge hasi mube abanyarwanda mube urwanda mube cyo muri cyo yes with the confidence with responsibility mwumve ko cyo ariko anybody wakongera kuzanamo ibintu bihagarika umuntu hariya ngo ngo utarabona iyo ngo nuze mufate cyangwa ngo you should not be here we can easily tugiye gutwara ubuzima bwawe please iyo freedom ntibaho yes mwari mukwiye kandi ibyo bahoze bavuga the anger yahoze ahubwo ngo kirakaza cyarakaza cyarenze icyo ni iki hariho ahantu hakwiriye kuba gucibwa umurongo hari ahantu umurongo ntarengwa uvuga ngo aha handi hose du ibyo ushaka ibyerebe byose ariko hari umurongo utarengwa hari umurongo ntarengwa ntabwo ushobora nta muntu ushobora kongera kubuza undi uburenganzira bwe kumugirira nabi kubera ko adasa nawe n'aba ngaba bumva ejo bundi batangiye kuvugira ngo interahamwe na FDR ngo abantu bumvikane nabo bumvikane nabo njye ntabwo nirirwa njye impaka kuri icyo ngicyo kubera ko I just wait for you at the right place and I'll hit you ntabwo rwose njye nta nubwo nanamushubije ntabwo nigize njya ariko birazwi ko there is a line that you can't cross hari umurongo udashobora kurengwa na rimwe bishoboka n'aba bita izo nterahamwe bagomba kuba bumva barabavugiye bagashyugumbwa n'ibi bigarasha bindi bikorana nabo bakumva ko babonye noneho ngo icyaha cyahindutse politiki izaba they will never know what has hit them you can't hari umurongo utarengwa ntibibaho kirazira namwe rubyiruko mubimenye ejo hatazagira ubabeshya ntibishoboka not by politics not by land not by sea not by air it will not happen so rubyiruko namwe ntimuzarerwe ngo mwumve nabi ntimukumve nabi muzumve neza mube abantu mube abanyarwanda nicyo tubatezeho abanyarwanda bazima kandi mwifitemo ubushobozi nk'ubw'abandi bantu abo ari bo bose bafite mufite ubuzima mufite ubushobozi mufite ubwenge mufite amaboko mwakora ibyo mwifuza gukora mwakorera igihugu cyanyu kigatera imbere kikaba nk'ibindi bihugu murabifite mureke kubyangiza ntimukiyangize ntimukabyangize iyo wiyangije uba ufite icyo wambuye igihugu turagukeneye ntimukiyangize mujyemo mumenye ko uru Rwanda rwarababaye nka yazina bankora iki
baruhorije ariko iyo ufite abashaka kugira icyo baguhora bakurenganya ugomba kwiyubaka ugomba kwiyubaka wa wundi ufite icyo gushakamo afite icyo guhora kitari cyo ntabigereho ntibakwiye kubigeraho Edouard iryo zina buriya rifite icyo rivuze baguhora iki uzange ko bagira icyo baguhora ikitarimo ukuri bakiguhorera iki ubwo ni twese baduhora iki dukora ibintu bizima ku buryo ntawe udushakamo icyo atwiyenzamo ngo agire icyo ageraho tukimwime dukomeze tube abo dukwiriye kubaho nagira ngo rero mbashimire nanone ariko tubatezeho byinshi kandi icyo cyizere cyacu ntimucyambura agaciro gifite izo soni umuntu yagira zo kuvuga ngo ngiye guhaguruka ndwanye iki kibi ku mugaragaro n'iyo cyakoze mu izina ryanjye nta wungishaka ugatinya iyo utinye bigaragaje mu bikorwa no mu mvugo wa wundi wabikoze we niwe arunguka wabikoze mu izina ryawe ibyo uvuga utanashaka we ni inyungu kuri we nta mpamvu rero bikwiye kuba byawe urubyiruko rero iyi nshingano twihaye ntimugire ngo iroroshye ariko ni ngombwa ni ya ngombwa